Gregory Tuguma nyuma y'utwo Muhire kapiteni akoresheje ubwenge bwose afite, skills afite, acomeka agapira. Mushashi Libere akora contrôle imwe, ebyiri, yinjira mu rubuga rw'amahina, ashaka guceka umuzamu Musulaiti Ruhima, arasohoka akozaho ibiganza, ariko Gilbert uvuye mu mukino afite focus. Umupira wagenda awusubirana, atera ball igaruka muri petite surface. Abadefanseri nka Yabesiyeni bararyama, barimo bawufatisha neza. Uwitwa Tuyisenge Arsene Tuguma wari uhagaze neza kuri deuxième poteau, nta kindi akoze uretse gukora kudepoza gusa, agapira agaterekamo. Yongeye gusetsa inshundura ku nshuro ya gatatu. Amavubi 3, Djibouti 0. Oh, Amavubi banongera kwerekana ko yiriwe ahandi, ariko iri joro irayi hano mu Rwanda, by'umwihariko hano i Kigali hari kubera uno mukino.